nizera ko mumeze neza mu bice bitandukanye muwehisemo neza gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu bitandukanye kuri youtube cano yacu niba utandakanda subscribe nako kamenyetso k'umutuku hanyuma amakuru agakomeza kukugeraho ku buryo bwihuse kandi bwizewe inkuru iri mu bitangazamakuru bitandukanye hafi ku bitangazamakuru byose bishobora kwandika ku rwanda ibyinshi bifite imitwe y'inkuru igira iti wa wamurikiye yahagaritswe ku mirimo ibindi bikagaragaza ko afungiye mu rugo nibyo nk'ubu kuri iyi tariki ya gatanu z'ukwezi kwa gatanu bibiri na makumyabiri na kabiri inkuru mu bitangazamakuru zose byarangije kuba kimwamo k'umunyamahanga leta muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco bwana cyangwa se onorabure ba mpuwaliki yahagaritswe ku mirimo ye kubera ibyo agomba kubazwa ibi ni ibikubiye mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'ibiro bya minisitiri w'intebe rivuga ko umwanzuro wo guhagarika ba wafashwe na nyakubahwa perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame ntabwo higeze hatangazwa ibyatumye ahagarikwa ako kanya iri tangazo rigisohoka gusa amakuru rye yatangiye gukwirakwizwa ku mbuga nkoranyambaga mu masaha ya saa sita kuri gahunda byari byitezwe ko n'ubundi uyu iki eduwari aza gutanga ikiganiro mu muhango wo kwibuka abahoze ari abakozi ba mwijima ni minisiteri yari y'urubyiruko n'amashyirahamwe hamwe jenoside byari biteganyijwe ko kandi atanga ikiganiro cyitwa twahisemo kuba umwe ni muhango wo kwibuka bari abakozi iyo ministeri gusa yakuwe kuri gahunda ku munota wa nyuma asimbuzwa nk'usidewo ku mbuga nkoranyambaga rero yaherukaga kwandika amagambo agira ati ubwenge buzi ubwenge mu butumwa yasangije abamukurikira icyo gihe hari isatanu n'iminota mirongo itatu n'itandatu mu ijoro ryo ku kane gicurasi bibiri na makumyabiri na kabiri bamurikiye rero mu myaka mirongo itatu n'icyenda yagize umunyamahanga leta muri minisiteri y'ububyiruko n'umuco mu mpinduka zakozwe n'umukuru w'igihugu ku ya kane gushyinguye bibiri na cumi mbere gato yaho yari umuyobozi w'itorero ry'igihugu n'ubundi yari umwanya nabwo yagiyeho muri bibiri na cumi na karindwi ubwo perezida paul kagame yaramaze gutorerwa ye ya, ya gatatu hari hashyize imyaka ine bamuriki ari umudepite ni umwe mu bayobozi bo mu rwanda bakundwa n'abantu b'ingeri zose cyangwa se bakundwaga n'abantu b'ingeri zose kubera uburyo atambutsamo ubutumwa mu mvugo yagiseze cyane cyane ko hari n'umuhanzi ibinyamakuru birimo igihe byanditse byo ko yakunze no gushishikariza urubyiruko gukura amaboko mu mufuka rugakora rukiteza imbere kuko nawe ngo yabigezeho aho yigeze no gutanga ubuhamya bw'uhuko cyangwa se bw'uburyo yashoye ibiceri magana atatu none akaba ageze kuri miliyari ibiceri magana atatu akaba ageze kuri miliyari bamuriki rero mu wavutse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatatu mu karere ka nyamashe cy'intara y'iburengerazuba afite impamyabumenyi burya y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu by'amategeko yakuye muri kaminuza yigenga ya erika n'umwanditsi w'ibitabo ibi wenda ntitubitindaho cyane cyane turaza no kubigarukaho wenda icya abantu bakeneye kumenya nuko nkomuri za bibiri na gatatu ubwo yari afite imyaka makumyabiri nibwo yatangiye kumvikana mu kinyamico yatambukaga kuri radiyo rwanda ibyana mu gizi nyine cyamamariye nk'umunyemano idasanzwe ibi wenda ni bimwe mu bigwi bya ba mporiki eduard gusa icy'ingenzi gikomeye ni uko n'ubundi nkuko na yo kubibabwira rura rupapuro rw'umuhondo rukimara kujya ahagaragara ntabwo bahise bagaragaza icyo akurikiranyweho gusa amakuru atariho ivumbi ni uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rib urwo rwatangaje ko rwatangiye n'iperereza kuri ba mpuliki eduard wari umunyamahanga wa leta muri minisiteri y'umuco y'urubyiruko n'umuco aho akurikiranyeho icyaha cya ruswa n'ibyaha bifitanye isano nayo rib ikaba yatangaje ko iperereza ku byaha akurikiranweho rikomeje mu gihe afungiye iwe mu rugo ni ukuvuga ngo na sitasiyo ya polisi afungiyeho ahubwo afungiye iwe mu rugo kuba bamuha iki rero akurikiranye ari we mu rugo ni ibisanzwe kuko ngo mugenzi acyaha ashobora gutegeka ko ukekwaho icyaha atagomba kurenga imbago z'ahantu runaka eee bamurikiye rero wari wa muri Minisiteri y'urubyiruko iki cyaha cya ruswa wa ngo n’ibindi byaha bifitanye isano nayo nkuko ribu wa n'ubundi twaba twakunze kuvuga ko cyangwa nk'uko natangiye mbibabwira ni inkuru yabaye ikimomo mu bitangazamakuru bitandukanye abantu benshi barimo kwibaza bamwe b'igihwihwiswa ari benshi batangiye imirimo bavuga ati ese birashoboka bite ko ba muriki eduard eduard minisitiri wa muriki eduard wari minisitiri umuntu yavuga ko uh, wari ufite igikundiro ndetse mu mboni za bamwe mu mboni za bamwe ntabwo benshi izi nkuru zitangira guhihwiswa ntabwo bemeraga be ko uh, ari ibivugwa koko bamuraki ashobora kuba bakurikiranweho ruswa benshi bakabishingira ku kuba Bwana bwanabanturiki eduard yari umuntu mu ndorerwamo ya rubanda ugaragara nk'umuntu ukunda igihugu ukunda igihugu ku buryo ndetse byagaragara ko ari imfura y'u rwanda ku buryo bigoranye kwemeza ko ari umuntu wakwijandika mu bikorwa nk'ibi byo kurya ruswa cyangwa se byo gukurikiranwaho ibyaha nk'ibi bya ruswa cyane ko hatangiye no gucicikana amavidewo atandukanye agaragaza bamurikiwe afata ijambo mu kwamagana ruswa ruswa aho byinshi byagiye bigarukwaho bavuga ati uwayamagana uwayamaganaga nawe noneho ayikurikiranweho gusa umuntu akaba yavuga ko sinzi icyo wenda wowe ushobora kubivugaho ariko mu ndorerwamo za bamwe gihe mbona bikunda kugenda ibyakomeje kwandikwa ku bitangazamakuru aya si n'ibitangazamakuru gusa no ku mbuga nkoranyambaga bagenda bagaragaza ibyiyumviro byabo cyangwa se uko bakiriye itabwa muri yombi cyangwa gukurikiranwa ibyaha kwa iki bya ruswa benshi bagaragaje ikintu cya mbere ko ari turufu cyangwa se ari ikimenyetso si musiga kigaragaza ko mu rwanda nta muntu uri hejuru y'amategeko nta muntu uri hejuru y'amategeko noneho byagendana nuko ruswa ari icyaha kidakwiriye kwihanganirwa ni umurongo abantu benshi barimo gushima cyangwa se bagaragaza ko ari umurongo wa leta y'u rwanda ari n'amahitamo ya leta y'u rwanda yuko nta muntu n'umwe uri hejuru y'amategeko ndetse nta n'umwe uzigira wihanganirwa cyane cyane kuri ibi bigendanye na ruswa benshi babishingira ku kuba niba ba muriki eduard umuntu wari ufite igitinyiro igikundiro umuntu wari ufite uko agaragara muri rubanda n'imbuga rubanda ni no ku ruhando mpuzamahanga kuko bamuriki nta muntu watekerezaga ko yashobora kuba yavugwaho ibi byaha bya ruswa cyane ko ni no mu bantu rwose bahagarariye itorero ry'igihugu cyangwa se banariyoboye byumvikane ko rero byari bigoye ko uwayoboye itorero ry'igihugu wigishije indangagaciro nk'ibi eeeyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyyy hari uwo wari witezwe ko yavugwa muri izi kese nk'izi zo kuba avugwaho ruswa ntabwo amafaranga yatangajwe ngo ntangahe bamuriki gana bamuriki eduwari yavuzwe kunyereza cyangwa se kuryamo ruswa gusa hari ababikurikiranira hafi cyangwa se bamwe mu banyamakuru bakunda gutangaza amakuru y'imbere barimo kugenda bagaragaza ko bamurikiye eduard atari we wenyine uri buze gufatwa nk'uko ibitangazamakuru cyangwa n'abandi banyamakuru barimo kugenda babigaragaza bari kugaragaza ko hari n'abandi bayobozi bakomeye cyane bakurikiranweho ibi byaha bya ruswa cyangwa se aba bantu bakunda kwita ku ni ibifi binini nabo mu minsi iri imbere cyangwa aha nubwo ni mu minsi iri imbere mu bihe bitarambiranye umuntu ashobora kumva ko batawe muri yombi batawe muri yombi nk'ubu hari umunyamakuru ukunda kubikurikirana cyane witwa byansi beka abantu benshi baramuzi ku bigendanye no gukurikira inkuru nk'izi za ruswa we aragaragaza ko amakuru agikurikirana ni amakuru agaragaza ko agikurikirana bishoboka ko ngo baba bazize bamurike aba yarafatiwe muri hoteli hoteli imwe yo mu mujyi wa kigali aho yari arimo kugabana ruswa kugabana ruswa ya miliyoni zigera kuri hagati agatiyenye n'eshanu aho yazisangiraga n'undi muyobozi wo mu mujyi wa kigali nawe bivugwa ko mu minsi vuba ashobora kuzatabwa muri yombi gusa ibyo abantu benshi bakwigira kuri ritabwa muri yombi cyangwa kuri iri kurikiranwaho rya ruswa kuri bwana cyangwa onurayibure bamporiki ni uko nta muntu uri hejuru y'amategeko twese rwose kereka wenda utarabikurikiranaga ariko mu ndorerwamo cyangwa mu maso y'abareba bose twabonaga ko bamuha iki ari bandebereho hari n'abagiye bavuga bagashaka wenda niba ari no gutebya ariko bakavuga ngo ni nka za nyigisho z'abihaye imana bamwe na bamwe bavuga ati murebe ibyo nkora ariko mwumve ibyo mvuga nimukurikiza ibyo nkora aho se ntabwo yabayeho ntabwo bamurikiwe nibandibereho yabaye wawundi wo kuvuga ngo mwumve ibyo mvuga nimurebe ibyo nkora gusa icyo twakomeza kwibutsa ni uko ibi biracyari mu bugenzacyaha nta muntu ushobora guca urubanza cyane cyane ko abikurikiranweho ibyaha aracyari umwere ntabwo biramuhama mu gihe atarabihamya atarabihamwa n'urukiko uyu muntu rero atarabihamwa ibyaha nk'ibi akiba akiri umwere ni ugukomeza kubitega amaso cyane cyane ko twabonye ko bamurikiza amategeko icyo amategeko yateganya cyo kirahari ku byaha nk'ibi bya ruswa cyane cyane ku bayobozi si nawe wa mbere kuko hari abayobozi mu nzego zo hejuru bakurikiranyweho ni ruswa si umwe si babiri si batatu si bane si n'icumi bararenga ndetse amategeko yigaragaza nk'aho ntawe uri hejuru yayo barabifungirwa abandi barabiryozwa ku buryo icyo umuntu yategereza ni ukureba amategeko azahagarara gute imbere ya bamuriki cyangwa se bamuriki we azatambuka gute imbere y'amategeko cyane cyane ko iyo hari ibihano ateganyiriza ibigendanye no kunyereza cyangwa se ruswa no kwaya umutungo w'igihugu ni ukubitega amaso ubwo porosesi zose zakurikizwa dosiye yivuyemo ubugenzacyaha ijya mu bushinjacyaha ubugenzacyaha bukayiregera ubwo hagakurikiraho porosesi zo kuburana ni ugutegereza tukamenya ngo ese bamuriki ibi byaha biramuhama n'ibitamuhama se bizagenda gute gusa icyo nakubwira ni uko kugira ngo bigere kuri uru rwego rwo kuvuga ngo rib irabigaragaje ku muyobozi nk'uyu mukuru aba ari ibyaha uko bisa kose bifitiwe ibimenyetso nubwo ribawen rikunze kuvuga ngo haracyashakishwa ibimenyetso ariko ibyaha nk'ibi uko byagenda kose ku muyobozi mukuru ntabwo bijya kuvugwa nta bimenyetso kimwe bibiri si musiga bihari ni ukubitega amaso rero wenda umuntu akareba bisasi giki biramutse bigenze gutya wowe urumva ku giti cyawe yaba asize inkuruke ku musozi cyane ko yari bandebereho ku mudorerwamo cyangwa se mu mboni z'abantu batari bake none bandebereho yabasize inkuruki ku musozi biratanga ubutumwa ki ku bantu yaba ibifi binini cyangwa se babanye dukunda kwita ngo ni ibifi binini cyangwa uwo ari we wese ushobora gukinisha kurya ruswa mu miyoborere myiza irangajwe imbere na perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame wagaragaje ko nta muntu n'umwe ushobora kwihanganirwa cyangwa se uri hejuru y'amategeko bigeze kuri iyi ngingo iya ruswa twibuke ko ruswa mu bihugu bitandukanye cyangwa mu bihugu nk'u rwanda rwo ruba rushaka buri gihe kugaragara neza kandi koko bikagendana n'ibikorwa ni igihugu na busa umuntu uwo ari we wese ushobora kugihesha isura mbi mu bikorwa noneho nk'ibi byo kwishandika mu kurya ruswa ngaho nguko ni ayo makuru wenda ari kugenda avugwa byinshi kuri iyi kesi ya bamuriki tukazagenda tubikurikirana wowe icyo usabwa ni ugukanda sabusukurayibe nawe ukamenyetso k'umutuku hanyuma ugakanda n'inzogera ihitiza kugira ngo videwo dushyizeho zizageze kugeraho mu buryo bwa notifikasheni tuganirire muri komenti wowe urabibona gute wabyakiriye gute kuba wari uzwi nk'abandebereho noneho akurikiranyweho icyaha umuntu yavuga ko n'ubundi kitari mu ndangagaciro z'abanyarwanda noneho by'umwihariko wakiyongeraho ko bwana bamurikiye Edouard yayoboye itorero ry'igihugu iby'indangagaciro na kirazira arabizi yabyigishije kurusha abandi ndabashimiye